Mukire ntari. Zanana, zanana, zanana. 14, 15, 16. Nyabuna. Bana ntabwo wakifata iki ayo. Ikiri cyakirabanyibye. Mubare. Bana nayo, bana nayo we. Ukirahacanye. Isuko wewe ko urumva gute? Eh? Si bana. No. Ni finale kweli. Ayo we. Zanana. Akanyuma nini? Finale. Champion. Champion, bajye muri comment batubwire champion. Champion. Nirebanga wakoresheje kugira ngo urye akanyuma. Yategereje, yahushijwe cyane. Tangira mbana na. Mwa basore mwe. Tangira nyabuna go dutsinze umukino. Bavuye. Ni rimwe rimwe ikinisha ka. Oya ye zana. Kinisha imbere gashiya. Amezano njaka kini. Zanana. Aki. Uyikahona mani ukajya. Cyane nawe urashaka kurya umugati imbere ya nyirawo. Ati hano hantu ntabwo Nawe ntakirya kuri kugata. Zanana. hano hantu ntabwo hahagaritse mani. Nakubere. Akaritse mu gitondo Hano bana. nta waza. Turabirya ye. Satani, satani, satani iri muri iki gabane nayihagarika. Ayo we. Hano hantu ntihahagarika. Bakarya itonde bana bana. Bana. Ariko urabeka. Duhera aha ku gitunguru. Mwaba muratsinze umukino mani. Turatsinze umukino. Ubwo bibaye bibiri. Kina kina Zana, kina. zana, zana. Va, va, va. Utarya bibiri sha. Bana na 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 bana nayo. Uyu mukino asanzwe awukina. Byamunaniye noneho. Harimo amazi. Ndananiwe. Wari wananiwe. Hariya guhagarika kabiri. Kari kunyerera. Kari kunyerera nyabuna. Satani, satani agukoreremo sha. Satani, satani uri mbana nayo. Rugira bwana. Ayo. Yemwe mwemwe. Hano hantu ntabwo hameze neza hose. Ameze neza tuba twagiye ahandi hantu. Ndaje mbereke tujye hano ku gasima. Ikibazo si intuze. Hano bwakwira umuntu ariye kimwe. Ni ukuri. Kimwe cyaza. Ayiwe. Ayiwe no guhagarara. Noneho Ubundi wariye. Urarimena hano. Ntabwo ngo wariye ni wongera. Nkwereke. Ni ukuri kw'Imana agenda vuyemo. Ese ndurarya? Ntabwo nda. Ayo we! Ni gukurikira wa. Turi kugenda dukurikirana. Subizi. Monster Conqueror Believer. Burya n'udutunguru kuratinze umukino. Ubu dutinze umukino mbana gutinza umukino. Ndakibuze. Mbana nayo bamana ndagasa. Twadukurikirana. Ntiwice umukino sha ninja turi gukurikirana. Ba, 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 ba. Njye ndatera tubiri wakurikiyeho. Umukino ukurikiye ndatera tubiri. Atera tubiri. Kandi umenye ko cage wariye wewe amateka yawe turayafite. Kandi mugende gake. Wogeraganya ntabyo nzi. Kigabo nigahagarara ngenda bagapasa umutimbo cya kibira. Ese bana. Mugiye ngaragaza. Uyu mukino asanzwe awuzi. Bana. Asanzwe azi n'umukino wa muntu. Bitanu. Bari kumbangamira. Kuraho akaboko nyabuna. Uri kumbangamira. Nabera. Ntabwo ari mbere yagiriye. Yakiriye. Cyangwa wakiriye. Oh, yakiriye. Ba, ba, ba. Ariko Naheruka. Ese wari uri gukorera mu ideni? Yakoreye mu ideni. Iyo birangiza utagahagaritse bari bukiruke. Bari bukiruke. Ntabwo tubyemeye, ntabwo tubyemeye. 7. Kamera wapimisha 7. 7 6 6 we 6. 6 ubu uzafashe ni 6. Ibyo twari byose biri muri kamera mwikwiba. Kwiba n'undi nta ahangaha ari fani. Baturagomba tugendane nta kibazo. Ntabwo tongera Ntabwo kumbagamira kwa Rero noneho uburyo ndi no kugatera ntibibaho. Shakiga nta kindi urya. nta kindi. Oya, niyo natahira kiriya nariye. Nanjye nakiriye. Ariko nanjye nabiriye. Murebe ko guhamagara Banana niwo guhamagara undi. Ariko bahamagaye muragwa. Guhamagara muragwa. Agacupa kameze nabi. Uyu mukino twabwiye nyari amapirawu none mwe muri kuzana ibiraha byose ndabira. Banana nayo yaratwibye. Ayiwe! Ako gacupa uri gukinisha ntabwo kameze neza, nakabonye ngiye kuva kare. Ubwo se kigabo yagagara. Hasi kari gufobegana nk'umuntu. Ndakoresha akarata. Kunaga tubiri byemewe. Kunaga tubiri si byemewe. Witonde. Kunaga ni kamwe. Bana ureba ingahe? Uriye ibiro byose. Mbari ndabira biwe wenyine ndagaza. Ako arase samarwe uyu. Giranga ukora ibyo ukora. Kamwe sinkabara. Ni akahise kahagaze. Karakohagara. Gira tugire bataragira. Kaso. Nakwese uko yaciye. Komari. Bikageze abiraha. Ayo. Mbona wewe. Oye. Ako gacupa ntabwo uri buze kugahagarika, ako gacupa wowe ufite. Ntabwo wagahagarika. Ako gacupa ntabwo kari buhagarare, ngenda bizi neza. Zarani 8. Bana bingahe? Abantu baje Bana yishuriye. Bana yishuriye. Bana yishura ntabwo tubyemera. Nawe wari uhagaragaritse. Oya ntabwo ugahagarika ataragahagarika. Bana. Ikirana ariye bwa mbere Niyo wagara turaguteka. Nta gucikana imari birimo indomba nk'ishize. Kasonga mbona wewe komaribara. Komaribara. Oye. Basa abantu b'abagabo batahirikira. Oye. Ikiranje nakiriye mbere. Nahagaritse vuba. Dadi ntunyibe byose bije muri kamera. Oye. Bana nayo we. Fideli we. Hano nje navuye Tanzania. Ako umunyagwa ni siwe umuhamagaye. Ako umuhamagaye umunyagwa. Uri gukina ni vuba. Nta kuntu umuntu yorya byose. Ngakina. Ngaritse nkabaza ngari. Ntabwo tukwindika. Va imbere yanje, va imbere zanje. Ngaha twagiye. Uraje imbere ya kamera sha. 9. Wayindikishije ndahita nkina. Mbese bibiri byose. Uretse ugiye guhana. Niba waje udasenze. Nanza noneho nanje kagiye. Satani noneho bana nayo. Noneho nanje manza kagiye pe. Igikuri kandi tuzakina amakarita turebe uzaza kugira ngo. Ayiwe. Songo mbona wewe komaribara. Bana nayo muhaye igikombe. Songa oye. Igikombe kikiraha. Ako umunyagwa aranabizi. Mwana w'umusita ndakatatubwiriye. Ubwo ni 10. Ahubwo njye mfite ikibazo ndabikaraye. Ntabwo uri bubikaraye. Birababaje gusa. Yarahagaritse none nawe wamujyamo. Kuriya kimwe. Kimwe nicyo ndaye nubwo. Waje udasenze wa. Reka ngukinire. Urabona ugahagarika kangahe? Bari bazi ko ntazarya ibiraha. Uri umugabo di. Ahiye kimwe. Burya nanjye ndi gukanaga bwa mbere. Kangahe nyina? Kasongo 12. komaribara. Ndiyemo. Mbona wewe. 12. Birabaza bahora babikinira none bakiniraho neza. Ariko ibi bingahe? Ariko abira ba Yesu. Muri inshuti Wowe no hano ari mwaka. kunyerera. Iyo ntabirya sha ntari kubitabira bakunyerera. Ubu ikintu kiri kukwica wewe. Turi mu isaha twe. Wewe de ikintu kiri kukwica. Urahagaze kandi uri na muremure. Ingorati. Ukugabanya. Ushaka isi ya metero mu mugabane. Ushaka urukezo. Nako tarugahagaritse. Wagira ute? Waje udasenze. Noneho ngiye gukina ntareba. Manyeri. Nabashizemo eshege. Nari n'ubu kagwishi. Asongo mbona wewe. 13. Cyangwa njye nyine mbanze mbisigemo hano mbibare. Badusige muri ibyo. Amadeni dushaka. Amadeni dushaka. Oya. 13. Kigabo we. Bwiraga bataragira we. Wowe uhagaze kuri kamera. Oh, songa libala. Kamera wewe tubabarire. Ibisigaye byose ni ibyanjye. Ibisigaye byose ni ibyanjye. Wewe matambi. Agahagaritse rimwe we gusa. Yapfundiye no ku ndobo. Ndasubiramo nyabwo, ndasubiramo. Tukazaza uvuga ngiye. Iwe. Gasongoye. Ako kwicara ndi kubona ryo bifite amahirwe. Oya. None Urashwanira. ntabwo nagushwaniye. Niyo yayo. Ese iyi foke mwayikuyeho ko wasanga iri mu bintu biri kutumagira. Muso yanjye uruti ndyoke. Terere hano. Kiraga mwana. Ziriya nyabuna bari kudutinza. Sanano kintu sanano sanano. Sanano Nge n'igikirago. karago gacuri. Kigabo kutahagarika. Kibyo ico wariye kihagi. Oya yibana. 12. Kwibukira ntari. Sanano sanano sanano. 14, 15, 16. Natsinzwe byarangiye. Wowe 16. So uwahewe. Uwahera avana nawe n'ubundi ko ari bukwira igikombe. Yampebera cyane nakurusha. Muri kamera mutazagira ngo byose narabiriye izo ni edit. 17. Hari edit irimo. Ay ay kiga. Komeza ukina nyabuna, komeza uri kudutira uri kuntinda. Mbana ugezweho. Nije ni bana ni jewe. Wakinye mbere yanjye. Urashwana Wabaye sha. 17. Ayo ni amaco y'inda. Ako Ka sanano. Sanano sanano. Uratinze umukino we. turashize. Wahuye n'umwakundaga. Wakwigana mbana nawe ukaryira. Mama yanjye. Eh bana wamagiye. Mwampamagaye. Kandi ni dade wakoze aya makosa. Urabona ndaguhamagaye. Mureke rero mbivane. Ariko ntacyo. Ni uwa kabiri da. Oya imana. Reka mbabwire ujye ureka umwanya wanjye uterereshe imoso yanjye. Ayi wewe. Kasongo mbona wewe koma libala. Ikibazo ko ndaruwago. Oh yeah. Oh yeah. None ntwogere kuyirunga hano. Tuwege aho ngaho. 17 wowe. 17 wako. Kumeza aho ngaho ndabona undi ni iyawe. 17. Bana ni wamagiye mu bantu bamagiye. Amagirwa na mbana nayo. Se nimba uri kubirya akabiruka kigabo yabibuze. Agowe. Ihangane wa. Ako nshobora kuturya ikiraha cya nyuma. Igitunguru cyanjye nawe Rusange. Ayi. Hutwa. Metwa Nyabarongo. Kigabo ntabwo yagitsinda ndashaka. Ikiraha ni kimwe n'icyo nari. Ariko ntacyo nagerageje. Esha wewe wagerageje kabisa wewe ni wa. Agasenda kabaye kenshi. Agasenda kabaye kenshi. Gira wewe wabigize gira nyabuna n'uburyo bana n'umukino aramumenyereye akinye nk'inshuro nka 30. Bana yabigize umwuga. Metwa Nyabarongo. N'umusu. Utugize gute? Utugize None reka bwana. nkwereke. Narababembe. Aya ni ino mukino nayo ngo ariko sinzi uko, sinzi uburyo byagenze. Bibiri. Reba igihe umukino watangire ngo bibiri. Ni kimwe. Ni kimwe nako ikindi wakiririye ku ideni. Wewe ari ibitunguru kugira hage nyabo. Ikindi wakiririye ku ideni. Noneho manza nanje bironda byashize. Ariko bishira cyangwa bitebuke. Wacana kino kirabo. Kina mani kina. N'ubundi kivuze ko si ubushwa. Biragutetura uheruke iki? Ni Imana Niyo mpamvu uri kubitsinda. mu maboko. Noneho manje nanjye none namagiwe. Ese ninde waje? Cyane nuko mwatwegeye. Mwatwegereye cyane babi. Oya mbana nawe byagiye. Gapfa kuba bindimo. Abo twese turanganya vitamine. Oh, vitamini Uwo ni wa mwarimu wa biology wanyu wababeshye. umva Twese turanganya vitamini F. vitamine. Buriya urunyanya rumwe kutararura intongo imwe y'inyama. Twese turanganya ibirenge gakunyabona. Nta nubwo twari bumwe. Banza, ahubwo banza umindobo, banza umindobo. Ubikira nyabona. Oya. Oya. Umufuniko Nshaka nabitanu. 19. byose ari iyo. Ari 19? Byose hamwe 19. Naringize ngo ari 19 ari kugukaraba. Nari guhita nshwara. Ubundi tubana niwe champion. Ibaze ko tuguha umudari w'ibiraha. Hemande nta midari wamuha. Umukinnyi w'irushanwa. Noneho kiga nindya ikindi utararya ndaguhemba. Ese muri gutekereza ko niyo nabarikebye mukabigabana nta wandusha? Mbana wihangane. Bamuzajya Mugabo yakingirije kamera kwa Prince. Kandi Prince yari agahagaritse. Karabibona. Harakabeho Noneho n'ubute bwaje. ntabimare. Twa Ariko njya kubiguharira gute? We. Sekinga ndibaza mu ijuru uzutsinda. Kunaga agacupa bitanu kugoroka biri imodoka. Takurinda wakwiga ngo utere kosa. Ayiwe! Barakurusha. Ntabwo bari bumfate. Ntabwo yagufata muri kurya Ntabwo yamfata. Ugeze muri 76. Ntabwo yamfata. Keretse mwazanye indobo yuzuye. Oya zana hano niki nkirye kugira ngo abyemere. Ngo ni ibiro haviri. Arewe, turakiryosha. Ku biraha bibiri utangiye kunagisha imoso. Ureba ibiri none kuri nagisha umusango. Nasongo mbona wewe. 21. Manza nyakubita. Uwiteka nyiringabo umwungeri wanjye sinzakena. Ajya kuzana igitunguru. Nza kuzana nyari ibitungo n'umuntu. Bakongera urusenda. Ayiwe ayiwe. Karajya muri gushira bari hanze. 21. Baho. 22. Abana ntabwo bazi kubara pe. Abo babizi. Baho. Nabi. Ari kwama kukumba ibiru bitunguru. Izindi bari kuyikomba. 23. Abana manza batazi kubara ugapfundikira neza sha. Gatangiye guta isosi. Iyo ngagari kazo ari kuvuga ngo Iyo urebye nabi hano tugutera. kari kuja mu mavi yawe. Niba ari uko nuko Cyangwa niba ari kamenetse uko munsi. Kigabo yatangiye kugahagarika. Kamenetse munsi. Kigabo Nabarushije nyabona n'ubundi. Urusha nde ku biraha bitatu uriye. Kigabo yagapfumuye wabibonye. Ibyo ni ishari. Waretse gupfumura agacupa. Nabarushije. None bana ndagufasha ribe, ndagufasha ribe. Niyo bazana indi ya kane. Sinjuke guhita ugahagarika sinumvise ko turi gukurikirana. Hasigayemo bingahe se? Bya bintu bisigaye ni ibyanjye byose pe. Hasigayemo bingahe? Mumpereze indobo. Hasigayemo bine, pfundikira. Ariko shiramo indobo. Ntukajye utaruhiye. Mugabe. Ibi bibiri sha biraribwa n'umwe. Zana. In Tanzania. Biragatsindwa kurya biriya byose ukabura icya nyuma. Nakumva ko mu nsinzi. Natsinze. Turiye inka tunaniwe umurizo. Umurizo nabitendeka. Bavuye mani. Igitego cya nyuma nicyo cyabaye, ntabwo cyabaye ibitego bya mbere. Ariko barakubeshye. Kimwe mu icyenda se, kimwe nicyo byinshi. Mudushakira kandi. Ka kandi kari. Wakinyuma yewe. Metwa Nyabarongo. Narya icya nyuma, ntabwo narya icya nyuma. Dore sha. Oya, naratwibye. Ese si wanyize? Oya pe. Mumuhe numukimuhereze ntabwo. Oya, bangaho akinye gatatu, akinye Mwese ko mwari muhuze? Akinye gatatu. Mwari muhuze. Guka ntabwo birimo, guka ntabwo birimo. N'ubundi turareba igishwa ikinyango cy'inyambo. Hari ikibazo. Finale. Hasigamo bibiri. Twagiye kuri aka ngaka nyabona ako. Nyabuna. Bana ntabwo wakibanda. Iki ayo. Ikiri cyakira abanyibye. Mubare. Bana nayo, bana nayo we. Ikiraha cya nyuma. Isuko wewe ko urumva gute? Si bana atakuntu wagira gutya. Yaho kinasha. Kimaregamo nanone ngende. Maramo nanone ngende. Ariko we nturamfata. Izo nanjye penalty yagiye. Kera njya yuzuye. Ngaho bwira. Hari ntasoza kugenda n'injye ukina. Oya ni jewe nari nakina. Ah, iki ni icyanjye. Ni icyanjye. Zana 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 hano ni Ni icyaha. cya presse pe. Icyanjye pe twakirwariye. Twagiye bana nayo. Ni finale kweli. Ayo we. Biraza kugorana. Akanyuma nini? Finale. Champion. Champion bajye muri comment batubwire champion. Champion. Nirebanga wakoresheje kugira ngo urye akanyuma. Yategereje yahushijwe cyane. Yahushijwe cyane. Yizigamira igifu. Yizigamira igifu. Mwanyibye cyane. Yakubye. Byongeye kabiri sha.